Ariko nanjye buriya nkunda abakobwa. Regura umusore ni ngombwa. Ariko bo bakobwa biyubashye, apana abakobwa b'ibirara. Mwese Umva, urabona turiyubashye. Nawe uba ubibona ariko. Se nureba na boss tuba Turiyubashye. twaje gusura. Ariko rero saa nyine muzatuma niba. Ahubwo mba nkubwiye, urabona kuba tuziranye na boss, turi abakobwa beza kandi b'igikundiro. Ahubwo mba nkubwira akantu keza: waturangiye inzu, kandi hari inzu nabonye mu gikari, tugaturana. Ako nawe. Ariko rero nawe uri mwiza. Yego chéri. Ariko si mwabaye abazungu gute? Yego, ku fraîcheur ni zose rega, tuziranye na boss. Se nubireba. Nyange ntabwo nyine irari rikura ngo rigaragare nyine ngo ribe rinini, ariko nanjye buriya nkunda abakobwa. Regura umusore ni ngombwa. Ariko bo bakobwa biyubashye, apana abakobwa b'ibirara. Mwese Umva, urabona turiyubashye. Nawe uba ubibona ariko. Se nureba na boss tuba Turiyubashye. twaje gusura. Ariko rero saa nyine muzatuma niba. Ahubwo mba nkubwiye, urabona kuba tuziranye na boss, turi abakobwa beza kandi b'igikundiro. Ahubwo mba nkubwira akantu keza: waturangiye inzu, kandi hari inzu nabonye mu gikari, tugaturana. Oya, oya. Nibyo pe, ako Wivunika. kantu gatekerezeho. Iki umukobwa ikintu asabye mwiza aragihawe, niyo Kora. niyo haba Guturana nawe. Niyo haba harimo undi muntu, arasohoka ajyemo abari nyarwanda beza. Si wumva se? Ahubwo turagura akantu, uvuze ijambo ryiza. Ariko rero akantu ko kugura, njye ntabwo nyanywa inzoga, sinywa fanta, yewe na bya biyobyabwenge, ibiti bitabi nabyo simbinywa. Unywa ubushera? Reka, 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 ntabwo ibivuzo bizangera mu kanwa, ariko Unywa iki? Gahunda yabonetse, murama. Tuguye iki? Ushaka iki? Ubwo urumva twaguha tugaha na boss. Umva nkubwire muhu. Wowe w'umukozi. Uri umukozi? Njye boss turaryamana, urabizi, kuko nara mu cyumba umaze kuhakora, wabibonye, wabonye uko nenda umukobwa urenze wanguha. Sinaryamana n'umukozi, ahubwo ndabibwira boss: wowe nshakira inzu, nzaguhereza abandi bakobwa muri mu kigero kimwe. Uranyumva? Reka ngende umusirimu. Buriya rero nanjye imyobo itatashyemo imifuko, nanjye ntabwo nayitaha. Oya, mukomeze ibiganiro byanyu. Hasi imigirigiri iyo yinjira idakomaje, ubundi imigirigiri ikwereka iyo yayo. Ariko reka mubaze musore, uretse gato, ceceka mukobwa. Igahura n'imisego. Kandi kinagihamagariza ubu nona, uretse gato nakunze nkwereke, wowe ugiye kuzira ibyo urimo, ariko ubundi akantu k'akagabo kicara mu bagore gute? Hasi kugira amagambo. Ese muri abagore, turi abagore bawe? Ni iki cyakubwiye ko turi abagore? Usize impinja zose. Ninde akubwiye ko turi abagore? Umva, umuntu w'umugabo ufite ubwanwa nkanjye, umusirimu nkanjye, ufite document nk'izi ngizi utazi ibirimo, urabyumva neza? Ntabwo nkwiye kuvuga ngo nawe uvuge. Ntabwo Avuga tuba iki? izo tuba Ubona twasize ubona iwacu. Wambaye imvumvanyisuku. Natwe tuba twasize. Wowe ubundi iyo mvumvanyisuku yawe uyizanye hano kumara iki kariyo Ese yawe? kuri igicucu ko Ese wakuyemo ikote? wigeze ubona guverineri ko kubura agakote? Eh? Kuramo ikote. Eh. Izuba ryavuye. Hano turi i Kigali, ba guverineri b'amajyaruguru ntabwo bagomba Oya, kubura. uretse nze mbere Izuba ko ryavuye, jewe kuramo ikote. Umva wa gasore we, tegereza wumve wa rukara we, dore ko utazi n'isabune nibwo bashukamwe abakobwa. Uretse wa mukobwa we uri buze gusaba imbabazi. Inde? Wa umva nkubwire, Kandi mukobwa, ubusobuja yishimye. Ndabona usa n'uzi ubwenge, ariko uri ikimara mu mutwe. Nibyo se? Nawe wa musore we, ngiye kukwereka ko iminsi y'igihe gisambira abaza. Genda gake wa musore we, vuga makeya ko ugiye kuyamara mu kanya. Umukirigiri buriya wamwaka. Nta n'isoni wowe bagahungu, ufite amagambo angana gutyo? Reka nze nkujyane mu munyururu wowe. Ndagufunga. Ahubwo sinubwa mbere nabonye Ndagufunga, abayobozi njye niko nkora. kuriye, mwe nk'imivumvu. Ndagufunga njye, ntabwo njye ngomba gukina n'inzara. Ibindi abiherukaga kera niba mu cyaro. Eh? Yampaye inka mana koko, wandemye ukampa umubyeyi akampa inka akagenda atayikamye. Ubu muntu koko, iki gipangu ni indiri y'ibibi gusa. Bayo hano, bayo hano, bayo hano. Nawe sohoka, bayo Nanjye hano. ndimo. Wese uri umugore we? Mwarashakanye? N'abagore. Wewe uri umugore we? Twararanye. Wisezerana? Ah, mwarasezeranye musore? Ushinzwe amasezerano se ubundi wowe muri mudugudu? Jewe none umunyereka attestation de mariage yanyu, mbereke ko ngiye mbishinga ibyo ngibyo. Ntabwo uri kunyumva mukobwa we? Mpereza vuba. Hano kuntu ushinga ijosi. Ca hano kwanza. Tugende. Tugende. Caha ngaha. Nase tujye he? Cyaho ngaho nkwereka. Ariko rwose. Eh? Niko. Abana b'abakobwa mwigere nk'imigirigiri y'insoresore z'iki gihe. Eh? Ngo murangane. Ubuse barabashuka, barabaha iki? Buno ubuse bwabaha iki? Niko ntabwo ndi kubyumva neza. Eh, niko. Iki gipangu ubundi gicumbikiye indaya na mayibo. Nimumbwire. Nta n'isoni mufite. Ese uko mubaye ibiragi? Ariko ushaka ko bagusubiza iki? Niko wa gasore, wigira hino mubwire. Igira hino tuvugane rwose. Abayobozi bagira Wigira amagambo. ubwoba, igira hino. Niko umusore, ubu koko uriya mukobwa wamuha iki? Baduha tugumure turya. Niko, buretse gato, wa mukobwa, ceceka, gabanya amagambo, winyerera mu kanwa, kuko ndagufite ubu ngubu nona nta hantu mwajya. Iki gipangu ndakigotesha amashanyarazi, mureba nabi, murabyumva? Mugabanye amagambo, kuko ubu ngubu nona Uyu ni ngaha. umukobwa wawe ubundi, ko numva wasaze? Ntabwo ari umukobwa wanjye. Ni umugore wawe? Si umugore wanjye, akundi urambaza. Ubundi Cyane cahuba nawe, cyariya vuba, mukobwa. Ubundi ari akayobozi. Aha niko musore, nawe uba ahangaha, ngwino wigende nk'uri ukandagiye muri kore cyangwa se ukaguru kose. Ngwino ugiye ihuta, ariko ngwino, ngwino vayo hano. Nzamukuze mu bantu. Ceceka wa gasore we, ndagufite ubu none ahangaha. Ugiye kumbwira n'ibyari n'ibyabaye kera ntari hano, kuko uyu munsi ndababonye. Kuko mbona ari njyewe njyewe urimo gutunga urutoki nk'aho njyewe ukora ibyaha muri iki gihugu njyenyine. Icyo waba uri cyo cyose, nta mpamvu kudutera stress nkanjye. Noneho winera stress, ntabwo bikureba kandi binandeba ibyawe. Ariko ngewe biri kubera aha ngaha numiwe. Ubundi si uyu muntu ashinzwe iki? Wiga gukanga aba ni ba bandi bagenda babunza amagambo, umuyobozi uri gukomanga buri muryango. Ceceka abagabo, ngo mbanze nkubwire, ndaguhina, ndaguhina, nyamara muransuzuguye, muransuzuguye. Okay, reka nze mbereke ko njye nta mikino mfite, mbanze nanafotora ibyaha kwanza. Dore. Fata ibisubizo. Reka tujyane amafoto meza. Nta kibazo, mukomeze gutya. Ubu njye ngiye gufata ibi ni ibizibiti, ariko ubundi reka mbabwire, mwa bakobwa mwe, muzana mujye gusanga aya mafoto yanyu, mugiye kuyasanga ku mbuga nkoranyambaga zigize umujyi wa Kigali z'abayobozi. Urumva neza? Ahubwo byatuma turiho n'abasitari. Kumva yaje gukina komedi. Ahari muri kugira ngo ndi mu mikino, njye ntabwo ndi gukina. Wa mukobwa we, wowe ngo uri gusekesha, mu kanya uraje ahinduka amarira. Umva, na data ubwe simutinya. Sawa, ni impamvu utamutinya, niyo mpamvu uri hano, ariko uyu munsi wa none ugiye kumuhabuka. Kina komedi, mfotora. Buno nibyo, amafoto birarangiye, reka nze mbahamagarize. Ahubwo se wazabwiye akarere kagohereza kamera aho Karemere kugira mu nzira, aceceka aho ngaho. Akira Nta jambo amagara. ufite, itonde we. Ufite amayinite? Isose, Ufite isose. amayinite? Telefone yadufotoye neza we. Se buriya irafata cyangwa yapfuye apaca? Ariko se muceceke, manze mbereke ibyo ukuntu buri. Hello? Yes, afande. Umeze gute se? Ubu uri mu kazi. Reka nkubwire aka kanya noneho akazi ugiye gukora ahangaha. Ndagusabye wohereze helicopter ya gisirikare yuzuye. Uzane amatata, uzane abasirikare bafite imbunda, ndetse uwohereze n'abandi bayobozi bo mu midugudu baze barebe ibyaha bibera mu mudugudu wawe. Ndashaka baze barebe zino ngegera ziri hano. Abana b'abakobwa, abana b'abahungu bari mu matabi, abakobwa bari gushukwa, bari kujya gusambanywa bakiri batoya. Hano ndi kubona n'uwabaye umukecuru kubera gusambanywa akiri muto. Ntabwo mbyumva rwose. Mbabari uze none ahangaha, tebuka, babigize imikino, bari kumva ahari wagira ngo ni gukina komedi cyangwa aya mafilime yabo. Ngwino, reka nze. Utangiye kubyemera noneho se? Utangiye guca bugufi uretse Ngo baramugonze. Icara. Ntaraho wite, kuko bagiye kuva kwa mukuru. Nta n'isoni. Ariko reka njye muzamukobwa. Ugiye kuri umukobwa witwa Ndikimira. Uyu musore we. Urabyumva neza? Ni kwa mukobwa. Ubu ababyeyi ntabwo bakigukunda. Ubu nta kintu bashaka ko wafasha mu rugo. Ubu se urakiga? Cyacaka aho ngaho. Ndakura we mukobwa, icara aha ngaha. Icara. Ariko si wa mukobwa. Ajya mwidobesha mukobwa. Azi umwana w'umukobwa ari kuki waza? Njye mfite umugore n'abana batatu banjye. Genda icara hariya. Icara. Ndahamagara abantu noneho baje mu kazi. Icara. Ako niko mumbwire koko, Ubu igihe navugiye koko ntabwo muzi ikintu nshaka. Ariko mwe muri ba tête vide koko. Mujye mureba musobanukirwe. Murabyumva neza? Kandi mugomba kujya kumenya ko umuyobozi atajya avugira ubusa. Hariya mu nzu hari umureti. Ni ndavuye ko nkunda imireti nye, ntabwo njya amagi y'inkoko. Nese ushaka? Ufite ay'inkware se? Umva, mu nzu hari umureti, nkuzane? Reka nkuzane. Ntabwo njya ndya amagi y'inkoko. Ndaguha na fanta irahari. Ntabwo nyikeneye imitobe na ibyimbisha inda. Basakira niwe. Ni ndavuye ko nazibuze. Basi mbabarira. Mubabarire se wakoze iki? Ariko se kutabyemera. Oya, mwebwe mwe mujya kure, ariko buriya iyo umuyobozi ageze gutya nta kintu mubona, mwebwe ashaka ruswa. Mva abagahungu we, mbanze nkubwire, njye sindya ruswa, jamais. Uyobewe ko ruswa imunga, usibye no kuba imunga igihugu, yamunga n'amagufa y'abantu. Muri iki gihugu se haracyatangwa ruswa? Ni icyaha Ubwo iki? gihanwa n'amategeko. Ndaje mbagura ahubwo muretamo abagore banjye uyu munsi. None se muyobozi, ko aya mafaranga uyanze, none urashaka iki? Mbega umuyobozi uvuga nabi! Ariko se agakobwa, kuki ushanuka? Eh, niwe navugishije? Wagira ngo ntiyarezwe. Nta n'isoni z'amagambo mabi mufite? Ntabwo umuntu arakwibwira ntumenye uwo ari we. Abakobwa ariko, abakobwa bagira igitsina gore kigira amagambo. Nyine nicyo kibazo nakubwiraga kuva kare. Ugomba kujya witwara neza wa musore we. Mugira inama hakiri kare. Ninza nzagusiga se buriya ko nzaza nka serwakira di. Twajya umutima. Utu ngutu ubundi tumaze ikintu, shyiraho utundi. Se ubwo ashaka yanjye kuki mumera? Ah, ndaguha nimero yanjye, zana nyishyiremo vuba vuba. Mumera inda ndende. Eh, sawa, genda muri bagenzi bawe kandi ujye witwara neza wa musore we. So bimeze ngo abakobwa mu rugo cyangwa utaha, ababyeyi barabakeneye. Barataha mu kanya. Yego muyobo, urakoze, urugendo rwiza. Abayobozi nta kindi baba bashaka, ari amafaranga. Abayobozi baragwira, ariko ibikorwa Yababereye imbwaramutse nawe ndebera umuntu w'umuyobozi. Karibu iwanjye, ni karibu iwanjye, uyu munsi ni pari. Ndakuvumya shyano ry'umugabo. Ahubwo ubundi buriya cyane. Aho nahereye nigira umunyamitwe, uyu munsi ndayaryara. Ntabwo ariko narara icupa n'ubwenge mfite. Eh? Ese ndayakuraho uyu munsi? Ntabwo nta n'unyweye icupa, ntibibaho, ni inyota mfite. Eh? Nkwereke rero, ushize nagiye kureba ba basore n'abakobwa nambaye iri kote kandi kurimo mwene muzehe. Nkwereke twari ku rutugu bw'ibyaha byabo bakora, barayanga, ntabwo nabihanganira. Kuzashuka urubyiruko barumarire ubucungu tubura abagore. Reka nze nkwereke, ndagenda gutyo. Yumva ko bavuga noneho gitifu muzima sha, ubu ngubu se bwo barayama we, cyaka kirangije kimereye nabi, numva nenda gupfa, urwanga rwandenze hejuru y'indangare nk'izi. Reka nzikuremo amafaranga sha, ubwenge mfite. Ureba ubundi reka n'ibintu nashakaga ubundi kari kose se. Maze naragukunze cyagiye uri kuza wa munsi. Naragukunze. Nari mfite uburakari budasa aho rwose. Umukobwa ubundi abakobwa bose batekerezaga nkawe. Eh, abayobozi tuba dukeneye abantu baduha keya, ibitekerezo bikiyongera byo kugira ngo duteze abandi nyine imbere. Maze uzi impamvu naje hano? Cya papa kiranganira, cya mama kikanganira, ariko iyo ndi hariya Ariko ntibagukubita. ndigendera. Ariko ntibagukubita. Ntibankubita, ariko nyine umuzamu Yaba yanga ko bagukubita ubu mba ngiye nsohoka. ngahita mbandikira tesitasiyo ibatumiza aha ngaha ku murenge. Papa kubera ni umufande ukomeye aranganira, chéri. Ni muvande? Aranganira Uretse nyine. ko se uhitamo rwose unshitura udatuma. Sha, uri igihungu cyiza. Eh, ariko ntabwo ndi igihungu. Yo, Abahungu uri ntabwo bafite umugabo imyaka ikuze mwiza. ni uko rwose. Papa si reka twigane. Ah, izi document zitagwaza nizo Ii, nta zimpemba kibazo. rwose. Umva, nta n'umuntu uri chéri, akuzi ko utansuje. Mbona nanjye nkubwira akantu, chéri. Karame. Reka burya nanjye naragukunze. Burya navuye hariya umutima uri kugira gutya ugiye, ariko uragiye uramusize. Yego. Eh, ngize Imana none uyu munsi ndakubonye rwose. Maze wari waneye ubwoba cyagiye ndimo gupfukama wanga kungirira. None niko abayobozi dukora, ntabwo ubu ngubu nureba n'ubu ngubu wagize n'uza aha ngaha nahita nguhana nyine. Sha chéri, I love you. You love me so much, chéri. Eh, ay. Ese kuri kwigera ikote ryanjye, Nyine chéri? ikote ry'abayobozi rya mbere. Oya, nawe fata agahumuro k'abayobozi bumve. Urumva se atari byiza? Hmm? I love you, chéri. Nkoze. Ese chéri, uzanembereza ryari? Maze nkunda ifi yo kwa Kiruhura Kacyiru. Kwa Kiruhura? Reka, ifi yo kwa Kiruhura ntabwo ari nziza. Iba yarobwa hashize akanya ivuye mu mazi. Ku mazi ndane ku musenyi no nzakujyana. Mbese- Bayikuramo uhita uyirya. Eh. Yesu, ugishyira mu kanwa. Chéri, I Uru love ni rwo you. nari ntegereje rwose. Mva ko bavuga ni ruswa gusa. Sha, uri Cyangwa umugabo mwiza. Mana nyagasani, wowe ukunda abawe, niba ari ibiwandemeye cyane neza rwose, niwe nashaka. Iyi niyo bita Ndebera ndebera ya nzererezi y'umugabo, ndebera yageze hano mu rupangu. Eh? Mbese ku isi uri kura. Uyu yagusutse ngo ni igitifu. Ako bite by'iyi mbwa ugiye kumva amagambo yayo. Njyewe ntabwo nakwemerera imihari yose kubigenda izenguruka ibipangu. Attention kuvuga ubugamba bubi nkahita nkunyuza mu ryera. Nahita nk'imyoza. Ubu ntabwo, ubu ntiwankanga. Urupangu rwa mbere winjiyemo urabyibuka? Uruhe? Urupangu winjiyemo hari harimo imbwa. Nihe nemerewe kwinjira ahubwo jyewe. Ako cyagiye we kwaje cyagiye ko ntabivuze. Ushaka kunanga. Aho wahereye utekera abantu umutwe. Kanze nkururize. Ngwino. Umva mwaje ariko mwe mukaze ko wa mutekamitwe yaje. Mwaje ariko wa mutekamitwe yaje wa mutekamitwe dore nguyu. Aya mafaranga niwe yajyanye. Wajyanye amafaranga niwe yajyanye. Yego mukwice. Yego muko.